makosa muko utindagisha inama ku myaka ufite urumva ntasoni mu mikani y'abanyarwanda umucuzi w'umuhanga kubita icyuma avumbitse ikindi umuvubu uhinda umuryi w'ihene arya imwe ndiziritse yebeba mu kiziriko si migani ya Rwanda arugari njye wayihimbye nabyirutse nyisanga nubwo njya nyijoro ngo nkure mu injojori mane baragutereta ukajya ukitetesha wiriye wimarinze ati none se kuntereta uvuga ubufiance nanjye ndakubaza ikibazo ko mbona wihaye ko mbona ukuze cyane ubwo nta wundi sheriwe ngo ereguka bikomeza ati nta sheri ufite njye bimbwira neza aho utanabeshya abahungu ndabazi ati nyereka ifoto rwose njye nta sheri usanga aho icyo kibazo urakibariza iki ko cyacu by'amahirwe ko cyagucyuza umunyu wumvaga gukunze agukwa mu kabana ukamuhindurira gahunda ukikura amata mu kanwa ukaba nka segugugu witemeye uruyuzi nzari kamutema amara asha rufite urabura kwirya cyane ngo mushimire kugukunda uti warakoze kunkunda sheri ukagira uwa mbere uzareba imbere yawe uti noneho mbwira neza gahunda ufite niyihe mbimbata y'ibikorwa kuvuza ubusheri ukavuga ubufiance ntibigana hehe mbese uzakwa rya iki akaba ari cyo cy'ingenzi nawe ngo nta sheri ufite ubwo se urumva ubwo ari ubwenge kundoro ryose uraneguza izuru ugacishamo gahekenya urakambya impanga hekenya birarangira ukuri kuraryana ni inama nkugira ubyumve mwana wa mama hari icyo ukwiye kumenya abagabo barabuze abagabo nibakeye ibyo ni kamere niba utabyumva neza usome ibarura rusange abandi barakennye bahora bataka inkwano ibyo ndakeye kubiza abandi barahuze urakoze urabizi so musobanukirwa ubwirwa uyungurure ashero ufite erekani uraho ngaho fone washakashase imboga nkoranyampaka aragenda ugenzura ifoto ubonye yose urayibazaho byinshi ubwo urumva udata umwanya ese ko mukunda kubeshywara ubwo arahiyatinda agapfa nta sheringira bampamba aka kanya nta nundu nzi uretse wenda muganga nabwo ngiye gusiramurwa nta wundi wabonye imbere yanjye ndagacika hambi kwimeta nyawe kandi atari nabyo mubajije ubwo watimaze ugatuza uti njyewe ndakunzwe ibingibi birenze uti niboneye imanzi kandi ni umuhungu gica mu bakobwa wamaze imicuko ashara ufite ariko nkubaza wigeze ubona umuntu ujya kugura umwenda akagenda yabunuje yambaye ubusa hose habe n'urubindo yikinze aho hantu makunda wigereho ashara ufite abajya kugura isengeri bagenda bambaye imyenda abagura amasuti abagenda bakindikije ayandi abagura amakariso abo bose nababonye wegeze ubu kukibona ujya kugura amasogi se akagenda atambaye inkweto shyira icyo ngicyo mu bwonko ubishyire mu inyurabwenge ukamwihata cyane nyine akagukunda ukamuhawe burundu burya hari icyo utazi umwenda mushyashya bawambara gakeye ariko umwenda ushaje ushatse wawurarana ugacyo ukawuhingana ukawukorana iyindi mirimo ukawumesa ukawuserukana mu birori biciriritse nawe ngo nta sheri ufite atamugira se ni nyiramutasu ngo wenda atera umwako nyina se araroga ku buryo yabura umukunda akora iyo bwabaga nka mwene maduna kirozi cyo mu marangara nta sheri ufite ese ari wowe babajije ra ari wowe babajije iminwa ntiwayijebeka ukajomukajumarirwa
gacira ho gacwedeka ugacaceka bikakurenga nk'ikimene kicwende asharofite ngaho mari mpungenge mari mpungenge niko wabanje kumubwira uti njye rero reka nkubwira amabanga yose hasi nuko njyewe neye tinatkundanye na 50 nkomezanya na 5 ngumya ngendana na 3 ubu ntendetse 2 kamari mutendetse 2 iki bose nakigenda na uvuga urugo ngo ndongore tubane bahora banderega nibaze ko ndengerana utereka twe turasaza ntago muri nkamwe abahungu ati bahora muri wa mpaye nibahaga n'inkinda wamubwiye ati ngaho mbwira niba uvuga ibyo gukwa tugendane bombi bisure n'ubundi ni stress wenda naba nsinzwe nkaba ngusomera ku buso warebye muri iyo telefone yawe uramere kutireba ati mu magurupe ya WhatsApp njye mfite gurupe ihuriwe masore n'abahungu bantereta uyu witwa Dimini niwe nkundwa akazi yanjye iyo nisitesha mutwe dupfana ifaranga amabanga yose hasi tuyasasa uzabo bizi ibyo uvuze iby'ubufiance uzahangana nabo ibyo bintu wabimubwiye akaba ari njye munyamakosa nta sherufite nta sherufite nta sherufite ndashaka kukubaza ibyo bintu wabimubwiye nta sherufite nta sherufite nta sherufite ku myaka ufite ibyo bigucira ishati ushege ushebeke umushiho umushihure ubikururu bikwete urubose shikarete yasaziye mu kanwa k'umuntu biragufasha iki mu mushinga yakubwiyeho kurushinga ku buryo wamushinga nta sherufite wese nta sherufite nta sherufite wowe nta sherufite nta sher mwebwe murarora iki mujya mubibaza nta sheri wowe ufite